Yanyu 900 igikunda kubabaza ibibazo bigiye bitandukanye. Nkorera subscribe, nkorera subscribe tugendane. Mu buzima umuntu ahuriramo n'ibibazo byinshi cyane bigiye bitandukanye. Wowe iyo ugenda hari uba wifuza yuko utagenda, iyo wishimye hari uba wifuza yuko wababara, wowe wababara. Iyo ushonje cyangwa se iyo ushonje hari benshi batanga amakuru batangaza wagira ngo uba wabibatumye. Noneho rero ntuzi iyo wakize, hari benshi cyane baba baharanira yuko watera inyuma. Iyo ubyaye umwana, kimwe cya kabiri cy'abari hanze baba bumva yanywa ibiyobyabwenge, yanywa ibitabi cyangwa se akajya mu busambanyi. Iyo woroye itungo baba bumva ryapfa. Iyo wumva unezerewe mu buzima bwawe baba bumva wowe bya byishimo cyangwa se umunezero ufite wabibura. Nkorera subscribe, banyita 900, ubundi dukomeze. Ndakukomeza kugezaho n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye. Sawa.